First of all, I would like to thank the supporters for coming in numbers and helping the guys, in terms of supporting. When it comes to team, as I've said before, it's our second week of pre-season. It's the first match today for pre-season. So far, so good, but we're still lacking a lot of aspects physically, and as you know, tactically, we still not having the main man. But in terms of the guys physically, for me, they're still low. We're still gonna need to improve more and more and more because of as you've seen, the guys have played in segments, not in full in terms of 90 minutes. We played them in 25, 65, trying to balance because it's very dangerous for any player to finish 90 minutes in this first game of the preseason. Comment on performance of your new defender Omar and also your striker Adama Bagayoko. These games, they are very dangerous, to be honest. I would tell they are very dangerous, especially when it's a preseason because of it's still a preparation. It's still a preparation. I'm not excited with the first preseason games because of we still have more and more preseason games to play approximately 7 to 6. So it's very important for our players to keep level-headed and focus in terms of loading their fitness. What's next in terms of next matches? What's next? Next is training on Monday. Next matches. Oh, the next match is after this week. We're still gonna work very, very, very hard because of this week. It's a progression week. It's gonna be very intense and hard for the players, but we keep on working. We have to. It's our job. Coach, you were here last season, and this season probably 100% you will be there. Compare the two teams. I cannot compare the two teams right now because of we haven't gone into the competition. We haven't gone to the main season. So it would be really unfair for me to compare the last group with this group because of each and every player, each and every group has got their special, unique style of play, character. There are a lot of elements that are involved for a player to be successful in a team as a group. Coach, conceding first and equalized afterwards, overhead bicycle kick from the little boy Fiston Ishimwe. Any comment on him, on his performance today? Fisto? Yep. Fisto is a brilliant player. It's a wonderful player. In terms of tactically, it's up to us as coaches to fix that because it's our fault for us to concede such goal, especially in the early minutes of the game. I cannot put a blunder on him and say this and that. It's our tactical preparation. We have to prepare better in that position. Murakoze wari umukino mwiza twe ahanini twari tujyageje hari abakinnyi bashyashya twongeye muri ekipe hari abasanzwe muri ekipe hari n'abajinero twazamuye ni byiza kuba uyu mukino twakinnye n'ikipe nkuru kugira ngo turebe nibura ese abo bakinnyi twazanye bari ku rwego rwo kuba bakiniye shampiyona mu Rwanda abo bajinero se twazamuye bo bari ku ruhe rwego mbese ahanini uyu mukino urebye nicyo navuga wari ugamije. Hanyuma kubona ikipe yanyu nka staff mwararangije nta bandi bakinnyi muzongeramo? Hari imyanya imwe n'imwe tuzongeramo abakinnyi urumva mvuze ari nibura bimaze kujya nibura kuri 80% ntabwo biraba 100% kuko ari abakinnyi bandi tugomba kongeramo. Ni nko mu yihe myanya? Urebye ahanini ni mu myanya y'inyuma. Aho bigeze ubu noneho mubonye ikimwebwe cyo kwishimira cyangwa se byo gukosora? Ni byiza gukina match nk'iyi n'ikipe nkuru hari ishusho biduhaye kurenza uko navuga nini twajya gukina na ya kipe dusa nkaho turi kuri nivo imwe kwa dukinya gutya n'ikipe nkuru hari ishusho biba biduhaye kwa kinyi hari ibyo hari amakosa tuba tubonye agiye aba hari n'ibyiza biba byabaye byiza rero no gushishikariza abakinnyi gukomeza kubikora bya bindi bitabaye byiza nabwo tukagira uburyo tubikosora. Abo ni sezo ya kabiri muri Gorilla ariko noneho kuri Bande Touche bafashe umwanzuro no kujya mu mutoza full cyangwa se wenda hari n'ibindi uri gufatanya?
urebe ndimo ubu nibwo ndimo ndabizamo ntabwo navuga ngo ndaho umutoza apfu kuko ndi kwiga hari indi mikino ya gicuti muteganya hano imbere mu gihe navuga sitarenze nk'ukwezi gisigaye kugira ngo shampiyona itangire turateganya imikino myinshi ya Kigali hanze ya Kigali turateganya kuzajya gukina hanze ya Kigali imikino yindi isigaye ya gishuti kugira ngo turebe nibura naho bakinyi bashyashya bahindurira kemavi Kigali bajyandi bumva uko bimeze muri amakipe yo mu ntara. Coach watubwiye ko ekipe ya Gorilla hari amakosa y'igikora ni hehe ubona ekipe ya Gorilla yakoze amakosa utambuza gusa? Okay, ibyo biba ari ibibazo technique urumva twe nka staff turica tukavuga ati bitewe na consigne tuba twabahaye ati aha niho bitagenze neza bitewe n'ibyo twari twabasabye gukina. Umva ibyo biba ari ibibazo technique rero tugenda twabya abakinyi bitewe n'uburyo twari twabasabye gukina nibura mwabikozeho 30% twe twashaka nibura biye 90%. Oui, d'abord je salue tout le monde, surtout ce chaleureux public là qui m'ont reçu voir avec beaucoup d'amour, avec beaucoup d'affection. Oui, c'est mon premier match. Je suis venu il n'y a pas longtemps. Bon, donc le coach m'a fait confiance de me faire jouer à la première mi-temps. Donc j'ai fait ce que je devais faire. Dites-nous un peu de ton profil, un peu d'Adama Bagayogo. Tu as joué où? Tu as passé où? Bon, j'ai été formé par le club Lakika, qui était au DD au Mali. Je viens du Mali. Donc on m'a appelé là-bas, surtout les coachs qui étaient passés ici. Lui il m'a appelé que je viens au Royaume Sport parce qu'il a vu des profils à moi, parce que je suis douce. Et pourtant j'avais eu confiance en moi et c'est pour ça que je suis venu. Adama à quel âge? Il a signé pour les juniors ou pour les seniors? Adama a 20 ans. Bon, il a signé dans l'équipe pour les seniors. Adama a 20 ans. Et comment tu as trouvé l'équipe? Est-ce que c'est possible de te voir aussi dans les matchs à venir dans le senior? Oui, c'est possible. Je trouve l'équipe très très bien. C'est comme des professionnels. C'est des professionnels même parce que dans cette équipe, on a tout ce qu'il faut. On a tout ce qu'il faut pour travailler dur, encore plus. Je sais que je vais donner le meilleur de moi-même dans les jours à venir. Message aux supporters qui t'ont appelé pour te donner de l'argent. Est-ce que tu as déjà compté? C'est combien? Merci à tous les supporters, surtout à ces chaleureux supporters qui m'ont donné un peu de l'argent. J'espère que ça va être continuel. Parce que je vais travailler dur pour ça. Je vais travailler pour leur faire satisfaire le moindre possible. Match mbemere sport yari match umuntu wese yaje kureba Rayon Sport y'ubu itangiye ite kubonamo igitego rero ni ikintu gishimishije byerekana ko ukuntu twakinnye ni byiza ubona ko ari ikizere birashimishije. Hanyuma Fisto icyemezo cyo gusinyira Rayon Sport nyuma yuko wari uri mu ikipe ya AS Kigali urugendo rwawe ni icyemezo cyaje gute hanyuma tubwira amasezerano yawe ni iki ubuyobozi bwa Rayon Sport bwabasabye? Muri AS Kigali amasezerano yararangiye birumvikana mu amasezerano arangiye ku mukinnyi ababonana n'ama equipe menshi iyo bashije kumvikana niyo asinyira. Rayon Sport yaraje iranganiriza bigenda neza basha kuyisinyira. Urebye ama equipe muhanganye ndavuga ikipe nka APR ikipe nka Polisi uburyo zihagaze ku isoko uburyo ziri kwinjizamo abakinnyi mubona ari ikipe muzahangana cyane ko ikipe ya Rayon Sport kumbuye igikombe muri tayari gushimisha abakunzi bayo mugiye? Nibyo navuga ko Rayon Sport ni equipe nkuru ni equipe y'ibikombe navuga ko mbere na mbere ngeza muri champion ishaka igikombe ubu natwe target yacu ni igikombe nta bindi tuzakora ibishoboka byose duharanira dushaka igikombe kuvuga ngo equipe arakomeye nibyo ariko natwe turakomeye. Rayon Sport ni ikipe ishaka igikombe ndetse no ku mwanya wawe ukina hariho abakinnyi benshi harimo n'abafite ubunararibonye muri APR wamazemo umwaka umwe ntabwo wabashije gukora umwanya uhoraho ubuje muri equipe y'igitutu y'abafana benshi n'icyo ugiye gukora kugira ngo wigarurire umwanya?
navuga ko nta kintu kinini ngiye gukora ibyo nari nsanzwe nkora, kuvuga ngo ni abakinnyi beza nanjye ndi umukinnyi mwiza, ni abakinnyi twese turi abakinnyi, tuzakora uwo umutoza azashima bitewe n'amahitamo niwe uzakina. nabonye uhagurutse abakunzi ba Rayon Sport ati muhaguruke mufanye uburyo bakwakiriye uburyo bakwikirije ibyo byasize ku mutima wawe. Ni ibyishimo mbere na mbere kuza muri match ya mbere ugatsinda igitego, ubona ko Imana babikoze, hari icyizere ubutanga bigaragaza ko ukuntu twabonye imikino twakinnye, sinavuga ku giti cyanjye ko nakinanye na bagenzi banjye, ubona ko nyine tugomba kubahagurutsa kubera ko hari icyo tubereka, hari icyo batubonamo ejo hazaza. Gukina na Haruna ugakina na Keve, abakinnyi bakuru bafite experience ndetse n'abandi, byose challenge ni kuri wowe? Ahubwo ni ikintu cyiza gukina n'abakuru banjye, gukina n'abantu wenda wakuze ufana, ni byiza kuko hari byinshi bigiraho, cyane cyane hari byinshi ubasha kuko wowe ugifite aho ushaka kugera wenda bageze, hari kinini ubigiraho kugira ngo uzagere hahandi bari cyangwa unaharenge.